uturutse ndetse n'igishobora kuba cyabazanye mu minembwe. Uturutse i Goma niho twaje tuva mu kanya mu masaha yine kugeza mu minembwe. Dufite intego imwe niyo kuzana ibintu bijyanye n'ubufasha bw'ibiribwa n'imyambaro ku bantu bahunze intambara iherutse kubaho hano mu minembwe ndetse no mu tundi duce two mu Burundi n'ahandi. Nashaka kumenya niba mushobora kuba mwatumwe na Leta ya Congo cyangwa niba ari turi tsinda riri delege ryatumwe na n'urusengero itorero ryitwa Belle Press Church yo muri Etats-Unis niyo yatanze inkunga y'amafaranga. Hanyuma ayo mafaranga niyo turimo kugura ibikorwa ibintu bijyanye n'ibiryo, imyambaro, abapfakazi n'ibindi bikeya bishoboka. Ibyo tuzabibageza mu minsi ya vuba, nibyo twaje gutanganga. Umurenge Peko irashaka kumenya nimba by'ukuri mu bufasha mwazanye imfashanyo n'imishobora kuzareba abaturage bose makwe yose atuye minembwe. Yego, imfashanyo dufite izagera ku moko yose ari mu minembwe, cyane cyane abantu babaye deplace bavuye aho bari batuye bakaba bari mu minembwe. Ntabwo bivuze ko tuzafasha abanyaminembwe batuye mu minembwe mu buryo buhoraho, ariko tuzafasha impunzi ziri mu minembwe zavuye mu duce dutandukanye. Hanyuma amoko yose nta discrimination. Muzafasha abaturage bose bagiye bagira ibyago cyangwa se hari abo mushobora kuba mwaranditse? Ntibishoboka, ntabwo twafasha bose kubera ko ubushobozi dufite ntabwo bwafasha abaturage bose bari mu minembwe muri iki gihe cyangwa bagize ibibazo, ariko tuzifashisha abayobozi b'inzego z'ibanze baduhe liste z'abari vulnerable kuruta abandi, abafite abababaye kuruta abandi nibo tuzageza ubwo bufasha bukwiye dufite. Muzagira iminsi ingana ite minembwe? Programme yacu ishobora kugeza kuwa gatandatu, ni ukuvuga iminsi irindwi, hagati y'itanu n'irindwi niyo tuzamara hano. Itsinda ryanyu rigizwe n'abantu bangahe? Itsinda ryacu rigizwe n'abantu batanu. Bande? Njyewe Kinzingabo Gedeon, ni chef wa mission cyangwa se w'idelegation, turi kumwe na Pastor Sebagabo Esron, tukabana na Pastor Thomas Ndumuhire, turi kumwe na cameraman Merci, tukabana na Nelson nawe no mu supporters mu bintu bya project. Kubera ko dufite vision yo kuzagerageza gushakisha ibisubizo dukoresheje uburyo bw'imishinga, ibyo tuzashakisha amakuru y'ibyo twakora hano mu rwego rwo gufasha abaturage ba minembwe. Numvise uvuga koko imfashanyo ivuye mu itorero rituye muri Leta z'Ubumwe za Amerika. Hanyuma mwese mushobora kuba muturutse ahantu hamwe cyangwa mwagiye muturuka ahantu hatandukanye? Twebwe twaturutse ahantu hatandukanye, hari abaturutse Bukavu, hari abaturutse mu Rwanda n'ahandi, ariko turi intumwa z'iryo torero. imurenge.com